Reka mberekeshe Ariko wandetse, ariko ujya mu Meze bite? Hobe, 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 hobe. Ah. Eh? Ni uburyohe. Ni ibintu n'uburyohe kabisa. None se bimeze bite? Ni sawa man, ahubwo iminsi myinshi nari narakubuze. Sha, ni ukuri nanjye nari narakubuze. Suzwa, nari ngukumbuye. Umva, nari maze n'iminsi ngewe nakubona, ariko numva nyine undimo pe. Abakwereka njyewe. N'ubu nari mfite icyizere ko ndi bukubone. Ego. Ni rwose. Imana ishimwe noneho. None se sha mwana, njye naranagukunze, sinkubeshye, naragukunze. Yesu! Komera, komera, banza ujyemo, banza ujyemo. Urankunda? Cyane. Urakoze, nanjye ndagukunda. Ni ukuri. Yego. Ndakwemera. Nanjye ndakwemera. None se nawe wajya kubiteganya se? Yego, maze nari narabuze uko mbikubwira. Njye nari naratakayemo, najyaga nsa n'umuntu wazengereye. Sha, abantu birirwa bavuga ngo Mboga ngo ni umuhehesi, ngo yabaye icyorezo. Ninde wabivuze? Ninde wabivuze? Nkibaza se neze Mboga ko mukunda, uriya muntu ni icyorezo. Nyine. Ariko narakuburaniye kubera urukundo ngukunda. Oya, ni Rero nabyo ukora umuti. Ejo bundi hari umuntu wambwiye ngo warabivuze pe. Narabivuze no mu nama. No mu nama ndabatuka, barabimbwiye. abasore narabaze. Burya rero narushijeho kugukunda. Yego. Ubu ngiye kuzagutereta ku buryo ijipo yose irajya yuzura amazi. Yesu, azibubaye. Nikomeze. Sawa, bye, ubwo tuzasubira. Tuzasubira. Sawa. Ariko rero uriya mukobwa wa mugani, sha, uriya ni umukobwa mwiza pe. Ubwo ni mwiza pe, yandwaniye ishyaka. Maze guhura n'abantu nk'icumi bambwira ngo ahantu hose agenda yamamaza avuga ngo Mboga, Mboga, ati bamuveho, bamuveho. Nanjye sinzamuhemukira. Cyakora uranshimishije rwose. Inzoga iraryoha mana. Kamwe gusa, kamwe, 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 ubwo kabura. Harya kizera. Nibagezeyo, niba nagezeyo, ibyo ntazi gusa, ibyo ntazi gusa. Mana yanjye, kuva na kera, ubu no munsi niwo mbashije kuba nabona inzoga nk'iyi ngiyi. Ariko n'ubundi igihe nahereye ngenda, igihe nahereye ngenda, Mana yanjye. Ubundi Mana yanjye, ubu inzu bayitsakamburiye hose. Yo, nimuntabare, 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 inzu bayitse akamburiyeho. Nimuntabare, nimuntabare, baturanyi mwese, nimuntabare. Amabati yose inzu bayisakambuye, bayisakambuye, bayamaze. Kwa bike babaye ikira saa 6 za nijoro gusa wabaye iki? Mukomere, mukomere, mukomere! Ni ibiki bibaye? Wasi papara abaye. Papa wawe urabona ko papa wawe. Mukomere, mukomere, mukomere! Abaye. Cyakugendekeye gute? Biki? Nimuntabare. Komera, komera! Oya, babe. Wabaye iki? Babe. Ntabwo banashatse mu kabari. Uyu ni siko sha siko mwamuraje hanze. Zibagirwa bene. Haguruka. Nanjye tugutwaza. Oya. Oya, mumureke, mumwihorere. Wagira ngo njyanire inzoga. Haguruka dutahe. Ahandi si Naze mu nzu. dutahe. Haguruka. Urukura ukabona atari mu nzu. Teza umutima. Ahubwo murenze Oya, bayitsakambuye. mumurekure, mumurekure. Uranani kuri sura yitwara gute? Naze dutahe. Mumwihorere, mumwihorere, ndamwihaguruka. Mu nzu, ariko ndi aha ni mu Hasi ni mu nzu. Ni mu nzu Mumurekure. kabisa. Ndamwitwarira. Aha ntabwo ari mu nzu. Aha ni mu nzu ariko. Umusore murareba ari mu nzu. Iki ni iki? Iki ni iki? Ibintu birababaje. Haguruka rwose, haguruka, haguruka. Oya, mpereza dore utazaba nkafasha. Nta kintu ugiye kuryama no kukabuza abantu gusinzira, nta soni. Uyu mugabo nawe yarananiranye rero, tugende. Mwiriwe Berine. Mwiriwe. Basa amakuru. Amakuru ni meza. Naje gutinda yo kujya gushishira n'ubugari. Nama ifite amazi byiza. Ingabo dufite ni iyi ngiyi. Hari ikibazo se? Ni ikibazo cyo gushesha ubugari, nta kibazo. Kazi kuvuga. Sawa, urakoze. Bye. Yego. Twara kuruta. Dadu, ko mbona uri kureba Queen cyane? Nyine mbonye mbonye rwose ukuntu ameze ari ibintu Imana itishimira. Buriya niyo mpamvu wabonaga mwitegereza cyane rwose. Mbonye ahubwo wagira ngo shitani yamwaritsemo. Muzehe wawe. Baho deva, ni amahoro? Iyi ni amahoro. Mu rugo baraho? Bose baraho. Mama se bimeze bite? Mama nawe araho. N'umusaza nuko nuko baracyabona ka kagwara? Oya. Barabiretse. Ko kumva amakuru yawe ko wari urangije kwiga, byagenze bite? Harya ngo waratsinze? Iyi naratsinze. Uzajya kwiga he? I Nyanza. Nta kundi, Nyanza ni kure nyine. Ya nyana se barayigurishije ku buryo wabonye amafaranga yakujyana ku ishuri? Oya. Ubwo nicyo kibazo mu rugo dufite. Ibikoresho nzajyana ku ishuri ni byinshi, ariko nyine habuze amafaranga. Ubona se hakenewe amafaranga angana iki wenda umuntu yabatera y'umuntu? Noneho jya nusuriza umusaza, cyakora nanjye ntabwo nabura uburyo nagufasha mwana wanjye. Yaba amakayi, kwanza yajyane yose, ugende ugure amakayi, ugure amakaramu, uzige neza, ariko uzibuke ibanga nakubwiye, umuco no kwirinda. Aho bansuhurize cyane, babwire ko uzaza kubasura nimba n'umwana. Njye nzajya niteretera, ubundi roze nawe uze untereho. Uriya mwana ni Kandi uwanjye. nawe twari Ndamufite. kuzaba inshuti, twari Ah, kuzaba inshuti, ariko Reka, reka, tutazapfa Dorukasi. Oya, Uri kumva? genda gake, tutazapfa genda Dorukasi. gake wa mugabo. Nyine tutazapfa Genda Dorukasi. gake. Ariko sha. Genda gake. Wese bite? Dorokasi, Dorokasi, mwatura buri mwanya. None se kuturutse Uriya mwana asigaye. Umva nyine. Ariko Reka Olivier, ubu ngubu uturutse urimo iriya, arava he? ubundi urise Ndetse nyine. Ise se mu buhe buryo? Uriya mwana asigaranye imfubyi agomba kurera. Ibyo se birakureba? None Viye? mwebwe murarara mu muhanda. Kumufitiye Aya, impuhwe ibyo nkaho ntabwo uri se. bikureba, Mufitiye Viye. impuhwe nkaho uri se. Ibintu byanyu. Kureba rwose. Murambabwira gusigaho ibintu bitari byiza, nanone muri Ese ni uwawe? Reka nguhe amakuru afatika. Njye mufite gutya gutya. Umufite? Mufite gutya. Areko. Reka mbereke sha. Ariko wandetse, ariko Ujya wandetse. musigaho ingeso mbi.